Kandi ndagushimiye, ndanyuzwe pe, ndanyuzwe. Dear, Yes, dear. Uzi icyo uri cyo mu buzima bwanjye? Aha, dore udasonga. Ngwino nkubwire, gera hino. Uri rudasumbwa, uri imfura mu rukundo. Tuza, tekana, urakunzwe. Oh God. Njye ubwanjye ngiye kwihagurukira. Chérie, nicyo cya Nigire kuri terrain. Nicyo kizima. Ngiye kukwereka ko abantoye bakangira vice mayor batari bibeshye. Mpigira iyo njiji uyimfatire. Iyo njiji rero. Ahubwo nagufata nk'umwana wanjye nanjye. No. Ndabyumva. Birababaza. Nkora iki kugira ngo basi, nkora iki basi kugira ngo ubone ko ngukunda? Ndakwifuza yewe, please ntugire. Mia. Ariko ibintu byo gukunda no gukundana, sinongere kugaruka muri uru rugo ukibera ifite. Uranyumva neza? Ntabwo mbyumva, papa. Uranyumva, Julie? Ntabwo mbyumva. Uranyumva? Papa, Nutanyumva ntabyo ndabikumvisha ku mbaraga. Papa, ubundi mba mbona n'igihungu kibi. Nta nubwo nkunda, nta nubwo ndi bucura bwawe. Uri bucura bwande? Na Bwa bwa Romeo. Romeo. None ubwo ngubwo niba ari Juru. papa wanjye none Juru. umugabo wawe ari papa we Romeo. Dufite n'ubukwe, uzanabutahe kandi uzicane mu basaza, cyangwa nzanabwikorera na Yesu wanjye Romeo. Urumva, Romeo, Romeo, Romeo. Aka gaseke ngutuye uzagapfundure, ibanga naguhishiyemo rizagushimisha. Nzakugabira inyambo, kuko umutima narawuguhaye. Mwise yasine ya mwiza, ingana inyenyeri zo ku ijuru. Ntabwo nabasha kugukunda kuko sinagusezeranya urukundo rudahari. Hari undi naruhaye, kandi nifuza ko ibyo namubwiye mbikomeza, nkabikomeraho. Iryo sezerano n'iyo ndahiro namuhaye ko nzamukunda, nkamukunda nyine. Ariko kubera ko watinze, nisanze narakunze undi. Ndamukunda cyane ku buryo ashobora kubivugisha amagambo. Wenda wowe ntiwabibona, ariko abazi gusoma ururimi rw'urukundo babimbonaho. Ntabwo nshaka gukomeza kurya umutima rero, gukomeza gusezeranya ibidahari.